ari ikosa rwose nakoze. Reka kwiga dushaje nabyo biba ari ikibazo. Kotana ariko ntareba. Si hari ikintu bitwaye, ni ukuri simbabariye se? Ntarebe. Yego, bakoze. Yes, bakunze Mwami TV, murabona ko kwiga ni ibintu bitoroshye. Mba ntashye amajoro, nkataha mu gitondo, imodoka zabuze. None ubu ngubu ibintu bibaye gute? Mukomeze, niba iri shuri tuzayirangiza, niba rizaga, nibyanga tuzanabireka. Bye bye. Ariko niba ushaka ishuri tuzayirangiza, reba video yacu irangire, nibura dukomeze kugira gute. Mwagiye mukingura ubundi. Ah. Chérie, biteze? Nisanga ya chérie. Ni mu gitondo nyine. Nese waraye he basi? Ukuntu byangendekeye, urabizi ejo twari dufite ikizamini. Rwose urabizi natangiye kwiga kaminuza. Noneho njyewe ndagenda mu gitondo, urabibona. Ngeze ku ishuri ikizamini turagikora. Twakoraga ikizamini cya ICT. Ndagikora, noneho agashya ko muri icyo kizamini. Abamwe babonye 0, abandi babona 2, abandi babona 5, abandi babona 10. Ariko hari n'ababonye 40. Ariko wese babonye angahe? Njyewe urumva nanjye naragiye ndakora, naragerageje. Ariko icyo nzi cyo ndi hagati y'abo ngabo nyine ya 40 n'10 na 25. Ariko njyewe mwari muri gukorera kuri angahe? Twari turi gukorera kuri 40. Ariko rero ntago ngiye yankosoye, yagiye kunkosora mashini ihita izima. Urumva twaranakoze bigira aho ngaho n'umuriro uragenda, birancanga. Noneho kugira ngo umuntu yiga ashaje wa muntu, mbega amasomo. Noneho ubwo ariko naragerageza, ndakora ndwana nabyo, ndanasevinga, ariko biranga. Ariko naragerageje. Ubwo rero sibyo nyine nagira nkubwire. Urumva ukuntu nyine byatumye nyine ndahara. Urumva ngo twaragiye, ubwo turiga, tumaze gukora icyo kizamini duhita tujya kwiga undi mwarimu mushyashya. Turamwiga, yaturekuye saa 10, nka saa 10 aturekuye nka saa 10. Aya masaha nibwo twahise dukora online quiz, twahise dukora online quiz. Online quiz ubwo tumaze kuyikora, urumva nyine ngo biba bisaba kugira ngo ujye ahantu hari network ya nyayo. Online quiz twayikoze nayo mu minota 30. Twabyasabwa kugira ngo umuntu yurire. Umva ko tugwatse nkakubwira nyine. Ubwo noneho ndangije njyewe, ubwo ndakora. Hanyuma gikoze online quiz nshobora kuba narabonye nk'9, twakoraga 9 ku 10. Noneho ubwo ngubwo birangije rero ibindi bintu byakurikiyeho. Ubwo online tumaze kuyirangiza hari habaye na ntuza, hari habaye na visite. Ubwo visite abanyeshuri baje kubasura, imodoka kugira ngo umuntu ayibone byari hatari. Ubwo ndahagarara kuri kaburimbo, ndahagarara, uwuje akaguca 5, uwuje akaguca 10, neza modoka ndayibura neza byata. Yego, ahantu tugendereye 1000 bakaguca 10,000. Ubwo neza ndavuga ati nkora ikigo, ibintu byo kwiga rero nabyo ntabwo biba byoroshye. Noneho hari n'ibintu ngiye mba ntaranamenya. Ujya kugenda umuntu akaba arakubwiye ngo ni kati, undi akaba arakubwiye ngo none ni kwiza, undi ukumva ngo ntega izambi. Ubwo rero nanjye n'ayo materimi mba ntarimo ndaratangira kuyamenya. Ubwo ngubwo birangiye, ubwo si ibyo nakubwiraga nyine, tegereza nkubwire. Ubwo ndangije nza kugera kuri arete, mpageze ndahagarara, imodoka ndayibura. Arete yihuye? Oya, hariya nyine dufatira imodoka tuvuye kwiga. Noneho birangije ndahagarara, saa 2 ziragera, saa 3 ziragera, saa 4 ziragera, saa 5 neza ntavuye ku cyapa nka saa 5:15, saa 7, hagati ya saa 5 cyangwa saa ngahe. Ubu urumva narengeze amahirwe, nagiye kubona mbona haje imodoka nziza rwose, zino modoka zigezweho. Imodoka babampaye rifuti, ninjiye muri iyo modoka rero shaho, nasanze umukobwa wari uyitwaye ari umukobwa mwiza, yambaye akamini kagera hasi. Oya, noneho ariko numva nyine umukobwa ntabwo yari wenyine, yari ari kumwe n'umusheri we bakorana. Niba ari umusheri we bakorana, niba ari bosi we, ariko nyine umukobwa niwe wari utwaye. Ubwo barangirira ndahaga ati rwose murabona mvuye kwiga, mumbabarire mugeze mu ahantu nari ntashye nyine, mugeze mu Ruhango. Rwose bahita banshyira baravuga ati uyu mupapa rwose avuye kwiga, tumuhe kayifute tumujyane nta kibazo. Si ibyo rero, mbega ibyago! Nawe muri iyo modoka bagendaga bahoberana, ubu bakaba barasomanye. Batwaye imodoka sha, Yesu we! Noneho rero sasa ukuntu byari bimeze, bakagera ahantu bagaparika gatoya, bakabanza bakaganira. Mbega gutwarwa n'abantu mu modoka bagwara! Noneho ubwo si ibyo rero, noneho sasa ukuntu byanze kungendekera nyine, ubwo baragira ngo mbwire ikintu cyatumye njyewe nyine ngeze aha aya masaha. Ubwo nihuse, barihuta, baraza, tugera ahantu hari hoteli nziza yaka amatara y'umutuku n'umuhondo n'ubururu. Noneho birangije, umukobwa ahagarika imodoka. Amaze guhagarika imodoka, arangije abwira uwo musheri we, niba ari umusheri we, niba ari mu bosi we, niba ari musaza we, simbizi, ariko ntabwo ari musaza we kubera ko bagendaga Urabona ko bari basoma. bari kumwe. Bagendaga banasoma. Abasaza se n'abashiki ntibasoma? Oya, nta muntu usoma mushiki we. Noneho umva, noneho ubwo umukobwa abwira ati, akahagarika imodoka, aravuga ngo agiye kunyara. Agiye kunyara, ubwo urumva nyine njye bari bampaye lifuti. Bamaze kumpa lifuti, ubwo ndangije bansiga mu modoka. Nyine umusore yahise amubwira ngo reka muherekeze, amuherekeze. Ubwo yari agiye kunyara, bageze kuri iyo hoteli, aba aragiye aramuherekeje. Ubwo bansiga mu modoka, ayizimije. Yo, nongera bari banasizemo na kontaki. No kutagira perimi nabyo ni ibibazo. Mba nahise ngatwara akamodoka nanjye nkigira aho ngera, bakazasigara baza kugashaka. Noneho rero ubwo ngubwo si ibyo ngibyo nagira nkubwire. Ubwo nategereje, saa 8 ziba zirageze, saa 9 yagiye kunyara, simbizi ukuntu byari byagenze. Ubwo saa 11 ziragera, saa 1, ubwo saa 1 niho baje basanga mu modoka nawe nasinziriye. Baba barangije, ubwo ibyago nahuye nabyo, baba baramfashe ati: "Wa kigabo we, watugereye mu modoka gute?" Ndabwira ati: "Ni ukuri kw'Imana rwose, dore mwanjyanye, muramaze kunjyana, mumvanye ahantu nari ndi kuri ageti, mumpaye lifuti, mugenda mugiye kunyara, ndategereza ko muza, wapi, biranga." Noneho ubwo ngubwo Mbese we ntabwo imodoka wari kuyisohokamo? Nese ko bari bayirokinze, nari gusohoka mu modoka gute kandi imodoka bayirokinze? Ubwo ngubwo noneho Ugaca mu kirahure. Nkamena ikirahure cy'imodoka y'abandi, nari kuyakura hese kandi n'ejo bari bagiye kunsohora? Bari amafaranga nagombye kwishyura, naragombye kuyaguza umuntu kuri telefone. Uzi ko hari ikarita y'umuntu akozaho hanyuma kugira ngo yinjire mu kizamini? Noneho ugende narishyuye amezi makeya, hari andi mafaranga abura gusa. Nahamagaye umuntu ayampa kuri telefone, ndangije ndishyura. None abwira imena ikirahure cy'abandi, nari kubigenza gute? Ubwo rero ndababwiye ati: "Rwose mumbabarire, njyewe mwampaye lifuti, ni ukuri rwose ntabwo ndi umujura." Ndapfukama nsaba imbabazi. Umugabo nkubita imigeri nk'ibiri. Umukobwa agahita amubwira ati: "Ariko ntabwo uzi ko cyagiye ko we ari umuntu twavanye?" Ubwo bariyangize, bansaba imbabazi, ubwo barananzana. Rwose ni ukuri kw'Imana, do reba nibwo bakigera bangejeje hano neza. Hagati rwose murakoze, cyokoze tuhise tuba n'inshuti neza, ngo bazaza no kunsura. Urumva kuba naraye ari ikosa rwose nakoze. Reka kwiga dushaje nabyo biba ari ikibazo. Kotana ariko ntareba. Si hari ikintu bitwaye, ni ukuri simbabariye se? Ntarebe. Yego, urakoze. Yes, bakunze ba Mwami TV, murabona ko kwiga ni ibintu bitoroshye. Mba ntashye amajoro, nkataha mu gitondo imodoka zabuze. None ubu ngubwo ibintu bibaye gute? Mukomeze, niba iri shuri tuzayirangiza, niba rizaga, nibyanga tuzanabireka. Bye bye. Ariko niba ushaka ko ishuri tuzayirangiza, reba video yacu irangire, nibura dukomeze kugira gute.